kuki uyu mubyeyi yabyaye umwana ushaje ku myaka ye mike 33? hari icyo abantu tugomba kwitaho muri iyi minsi, ariko se ubundi bwo ni gute ikipe yakina igatsinda mu gitabanje kwitosa? Iyi nta yindi mpamvu yabimuteye, ni imirire mibi ku ruhande rw'umugabo ndetse n'urw'umubyeyi wundi. Bishoboka bite? Ubundi bwo ninde wagukuye ku nyama? Harya ngo ni pasiteri? Pasiteri agukura ku nyama? Watanze amafaranga y'ishuri ku bana, utanga 10% nk'uko giteganwa n'amategeko, arangije gukura ku nyama. Harya ngo zaranduye? Ni iki kindi yabisimbuje kitandushye? Byibuse abantu dusigaye dufite ikibazo. Hari igikenewe kugira ngo utere intanga nzima, vitamine B ya 9 na B ya 12. Wa mugabo we ujya gutera iriya ntanga, ubundi bwo wari wariye izihe ntungamubiri? Mujye munatekereza, munarebe kure, uvuge ngo ubundi bwo uyu mwana afite ejo hazaza he nahahe. Bipfira ku mugabo, bigapfira ku mugore muri bya byumweru 8 agomba gufata intungamubiri byanga bikunze ziri ku rwego rwo hejuru. Turabibutsa ko ni ikiganiro cy'ubuzima tegurirwa mukagezaho na Pastor Sam Nyamuryaka kuri The Best One Media Group. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ku kamaro k'intoryi, ariko ibi ntabwo nari kugenda ntabivuze. Ndibuka umunsi umwe ubwo nari mu ishuri rya theology, naje gukundana n'umukobwa. Yari mwiza ndamugutuye, musoro ukirambagiza. Ariko icyantangaje kikantera agahinda, yari uwera imbere n'inyuma, yari isugi mu mutwe. Ubundi bwo wa mugabo we utera intanga sangaye, ngaho wireba mu mirimo, stress nakubwira, ugeze mu rugo ufashe ibyo kurya bya 3, ubundi bwise wirambika mu mashuka, niba ari ibiringiti niba ari ibiki, ubundi bwuteye intanga. Ngaho haturuka hypertension na palpitation, umwana akavuka n'icyo kibazo. Ugiye gutera intanga ifite stress, urirukanswa n'iki? Washatse umugore mwiza, hako ntujye woga amazi ashyushye. Uri umuntu w'umugabo ngo amazi akonje ngo bishoboka bite? Byibuze oga amazi ashyushye nimugoroba, urya ibyo kurya byawe hakiri kare, ubundi bwo wiryamire. Nibigera 10 z'igitondo abwire madamu ati ariko madamu hano ndahumva umubavu. Ngicyo gihe cyiza mwagiye mu bipano. Tugiye kurebera hamwe akamaro k'intoryi. Nimvuga intoryi, bagabo namwe bagore mwahiriwe n'urushako munyumve neza, dore ko byabaye iciro ry'umugani ngo nta mugabo urya intoryi. Ariko narebye nibyo, nuziriye ntaziryiwe. Intoryi zifite ibyiza ariko zikagira n'ibibi. Intoryi iyo ufashe amababi y'intoryi kuva ku mababi ukagera mu mizi, zifitemo uburozi bwitwa nicotinoïde, alkaloïde.
bumwe dusanga mu butayu. Bivuze ngo rero mwa babyeyi mwe, igihe muri mu mirima y'intoryi, mujye murinda ko abana banyu bakora kuri ariya mababi, kuko abasha kubagiraho ingaruka mbi. Iki gihingwa cy'intoryi gifite inkomoko mu majyepfo y'uburasirazuba bwa Aziya, aho ngaho ni mu Bushinwa hitwa muri Kimunyashuni, kuva mu mwaka wa 544. Kikaba cyaragejejwe mu Burayi n'Abarabu mu kinyejana cya 12. Iki gihingwa ibihugu byinshi byo mu Burayi kizwi ku izina rya aubergine, ku Bongereza, Abafaransa, Abahorandi ndetse n'Abadage. Mu majyaruguru y'Amerika cyitwa eggplant no mu bindi bihugu. Mu gihe mu majyepfo ya Aziya na Afurika cyitwa brinjal. Tutarakomeza hagati aho rero, reka tubanze turebe icyo umunyamigani abivugaho. Igitabo cy'imigani, igice cyaho cya 12, umurongo aho wa mbere, haravuga ngo ukunda guhugurwa abakunda ubwenge, ariko uwanga guhanwa abasa n'inka. Niko Bibiliya ibivuga. However, who loves instruction, he loves knowledge, but who has correction is stupid. Iki gihingwa gifite intungamubiri nyinshi zitandukanye, kuko muri garama 100 zacyo habamo karori cyangwa se ibitera imbaraga karori 25. Kikagira isukari ingana na garama 3.53. Niyo mpamvu ari ingenzi cyane ku barwayi ba diyabete, kuko kibongerera isukari mu mubiri. Iki gihingwa ariko gifite poroteyine nkeya cyane. Mutumva nkivuga gutyo ngo mwumve ko byose kibifite. Gifite poroteyine ingana na 0.98 garama. Ni ukuvuga ngo muri poroteyine umubiri w'umuntu ukenera kifitemo purusa imwe gusa. Iki gihingwa kifitemo vitamine zo mu bwoko bwa B. Nka vitamine B ya mbere yo bita thiamine, riboflavine cyangwa se B ya kabiri, niacin yo ni B ya gatatu, B ya gatandatu, B ya 9. Iyi B ya 9 by'umwihariko irinda abana kuvukana ubumuga bwari bwo bwose, ari ubwo mu mutwe, mental abnormality, physical abnormality. Iyi vitamine B ya 9 ndetse na B ya 12 akenshi uzazisanga mu binyampeke, ariko by'umwimerere. Ni mvuga umwimerere mu byumve. Iki gihingwa kandi gifitemo manganese ugereranyije n'iyo umubiri w'umuntu ukenera. Gifitemo ubwacyo manganese ingana na purusa 11. Iki gihingwa kifitemo aside zitandukanye, aside chlorogenique, aside na phenolique. Iki gihingwa kandi kifitemo vitamine C. Ngira ngo tuzayivugaho by'umwihariko turi kwiga ku bwonko. Tuzayivugaho by'umwihariko tureba vitamine C, B ya mbere, B ya gatatu, B ya 9, vitamine E na K. Izo tuzajya tuzirebaho. Iki gihingwa kandi bantu mukunda intoryi, nimukajya muzihata, kuko
ibishishwa byazo byifitemo umunyu ngugu bita nasonine. Uyu munyu ngugu nta kindi umara, ufasha cyangwa se urinda kwangirika k'ubwonko bya hato na hato. Hari udutsi tw'ubwonko bita neurons, irinda ko twakwangirika. Iki gihingwa kandi cyifitemo icyo bita fibre. Iyi fibre igira uruhare cyane mu kurwanya kanseri y'amara. Hagati aho rero, wowe wari utazi akamaro k'intoryi, nako ngako mujye murya ibyo muzi neza, musobanukiwe nk'abantu mufite smartphone koko. Ariko kandi nicyo kwitonderwa. Uretse kuba twavuze buriya burozi bwa nikotinoide rukoroide dusanga mu mababi, mu ndabo ndetse no mu mizi, intoryi si byiza kuzirya cyane. Iyo uzirya cyane ukarenza, iyo uramutse ugize igikomere bikaba ngombwa ko uva, biragorana kugira ngo amaraso atsine. Iki gihingwa kandi cyangwa se iki kiribwa ku bagore bonsa si byiza kurya intoryi cyane, kandi ufite umwana wonka kuko gishobora kukugoba cyangwa se ukaviramo ikibazo cyo kubura amashereka. Iki gihingwa kandi akenshi na kenshi gitera allergie. Ngira ngo hari nka allergie z'uruhu, itch skin, cyangwa se dermatitis. Zo ni allergie ziza kuko ziboneye zikaza ku ruhu. Kandi iki gihingwa ubwacyo gishobora gutuma habaho guhindagurika kwa DNA ku bagikoresha cyane. Hakaba icyo bita hypersensitivities, bitewe n'uko cyifitemo histamine. Hagati aho rero, ikintu cyose mujye mukora mugikoresha ku rugero rukwiriye. Ngira ngo ni ikiganiro cy'ubuzima mutegurirwa mukagezwaho na Pastor Sam Nyamuryake kuri The Best One Media Group. Ku bakunda ibiganiro by'ubuzima, ntimugende mudakoze subscribe. Murakoze, muzadukurikira ku bindi biganiro